Ahantu rero nabajije kwa Bosiko, bambwiye ko ari aha ngaha. Turahageze, ndahakugirije. Ngaho ururuka uve kuri moto, nanjye nkomeze akazi, ugende winjire hariya. Ibyo nibyo nashakaga ubundi kare kose. Nta Ururuka. Untinza mu nzira. Mpa ku mafaranga rero ngende. Amaki? Mpa ku mafaranga nagutwariye ngende, dore ndahakugirije. Ibimotari by'ubu niba bigira mu mutwe. Ayo mafaranga ugende, nahakugejeje. Ntayo nguhaye rero, va muri ayo. Dore muri kano kamvirope harimo uburindazi bubiri n'umuneke. Shyira uyu uwo nguwo Bosiko aho. Ese ko nge ko nakuzanye umbwira ko ugiye kwa Bosco tukavugana amafaranga, ibyo by'amandazi ko ari we bireba? Gihe mpa amafaranga nigendere. Reka komeza wirindagirire bantu. Kwishyura icyo wari ubonye, uwo twari ubwo wari wambonyemo amafaranga. Imana koko, umuntu wa mbere ntwaye mu gitondo ubu koko. Ucunga neza n'abamuteye umwaka ahubwo. Noneho yewe, ubu se koko umugenzi wa mbere ntwaye mu gitondo amafaranga arayanyimye? Ubu niba nararongoye umusazi, niba nararongoye nyirahuku.